Ni Inguru. Inguru TV show. TV show. Time is Time man, people. Wacha. Yes, reka nongere nguhikaze nkomeza kwifuriza ibihe byiza aho ukomereza kugenda ukurikira bino biganiro byo ku Nkuru TV. Murabizi ko tugira ikiganiro kirikwara buri kimwe cy'urukuru rufite impano. Uyu ni wa mwanya rero tubagezaho abantu bafite impano bagiye batandukanye mu turere tugiye dutandukanye cyangwa se mu mirenge. Mugenda mubonamo abantu bafite impano. Iyi ni gahunda yacu rero itwara buri kimwe cy'urukuru rufite impano. Uyu munsi rero twerekeye mu karere ka Gatsibo twagiye kubazanira wa mwana n'ubundi ufite impano ijyanye no kuririmba, gusenga ndetse muraza kugira mumenya n'ibindi bigiye bitandukanye. Umwana mutoya ufite imyaka ikiri mike uranza kugenda umenya byinshi rero reka tumuhikaze yongera suhuze inshuti ze cyangwa se abafana bakunda kureba ibiganiro bye bica ku Nkuru TV. Reka tumuhikaze atubwira amazina yiwe maze atangire aturagiza Imana. Tukwagirana kuri kamera z'Inkuru TV show. Murakoze. Yego. Amazina yange banyita Izabayo Naomi. Ati amazina yange banyita Izabayo Naomi. Uyu ni wa mwana mwagiye mukunda ibiganiro byiwe bica ku Nkuru TV show. Uyu munsi rero kwafashe umwanya utari muto twerekera mu karere ka Gatsibo twagiye gusura uyu mwana twagiye kumuganiriza kuko twamenye ko yaje kurwara nyuma yo gukorana nawe ikiganiro. Uyu munsi rero twagiye kumusura kugira ngo twongere mu by'ukuri twongere kubereka wa mwana mwagiye mukunda mu biganiro bigiye bitandukanye. Nimba rero udukurikiye hano ku Nkuru TV icyo twagusaba kora subscribe, share na comment maze ukazagenda ubona bino biganiro byacu gatanu kuri gatanu. Reka rero tumuhe ikaze atwinjiza mu ijambo ry'Imana nk'ibisanzwe nk'uko atangira asenga. Turaza kugenda n'umundi tuganira tubyire ese byaje kugenda gute kugira aze kurwara aze tubwire ese mu by'ukuri aracyumva akabaraga karaje. Reka rero tumuhe ikaze akomeze agenda atubwira bimwe mu bitangaza Imana yagiye mukorera cyangwa se ku mpano ye afite. Ati Imana yampaye impano kandi impano kuyisenga kandi ndanayikunda. Ngira ngo abantu bakurikira ibiganiro bicano ku Nkuru TV watangira usenga kugira ngo bataza kugira ngo ni ntagari we kwagaruye ariko n'ubundi ni wongira ngo abagiye batubana ku biganiro byacu. Ariko uyu munsi murabona ko ntagari wenyine ari kumwe n'undi mwana n'ubundi urumva ko arimo aramwigisha buryo ki umuntu ashobora kuba yakorera Imana. Reka rero nawe uriya mwana tumaze tumusuhuze nawe cyangwa se asuhuze abantu bakurikira bino biganiro ku Nkuru TV. Amakuru yawe? Yes. Amazina yawe bakwita nde? Iradukunda? Wowe ufite impano ijyanye n'iki? Uzi kuririmba? Ngo turirimbira nk'indirimbo ntoya cyane mu gihe tutaratangira ikiganiro kumve nimba kuko mu by'ukuri ufite impano yo kuririmba. Ikindi kandi ndatinya mana yanjye Imani te jenda manche we kukawe zaja nzawandi na we. Ati uzajya hose nzaba ndi kumwe nawe. Okay, twabyumvise ko ufite impano yo kuririmba uri kumwe n'umunyempano usenga cyangwa se umunyamasengesho wacu ukamwita Naomi. Naomi rero turakwakira kuri kamera z'Inkuru TV show. Mu by'ukuri hari abantu benshi bagiye gukunda ikiganiro cyawe. Ati uriya mwana uzongere umutugarurire yongere atwiyereke yongere adusengere yongere aturirimbire cyane cyane ko usenga abantu amarangamutima akazamuka. Mu by'ukuri ni nk'iki wabwira abantu bagukunda ku Nkuru TV show? Abantu bankunda mujye mukunda Imana kandi munasenge. Okay, noneho kubera ko utubwiye ngo tujye tukunda Imana kandi tunasenge, tangira udusengera kugira ngo narwe n'abatazi gusenga batangire kubyitoza kugira ngo nabo bazabone ubwami bw'ijuru. Buri umwanya tuzamuye ikondera n'amashimwe yawe Uwiteka, nkaba nongeye guhura n'ubwoko bwawe watoranyije Uwiteka Nyiringabo Imana, ndakwinginze ukomeze ubane nabo. Imbaraga zawe ndetse na Mwuka Wera ari byo bibana nabo. Uwiteka bankunze nabo ukomeze ubahe umugisha. Nyiringabo Imana, bashaka kumva ikiganiro cyanjye nabo ubahe ubwenge bwo kugutega amatwi. Uwiteka Nyiringabo Imana, icyo
cy'amagaritse muri umwanya imyo kamade mu izina rya Yesu Kristo abarwayi bakize nyine ngo imanda kwinyenze muri uyu mwanya abankurikiye babone kuri Imana Imana ihitamo abantu kandi tukabakoresha icyo ushaka cyo cyose ngo wite gukomeza ubane nabo kandi nyine ngo Imana nange ijya kukwamamaza ukomeze urenge mu izina rya Yesu Amen Ati abantu banteze amatwi Imana ibahe kubuza kumva kino kiganiro n'ubwenge wo kugitega amatwi Naomi warwaye muri makeya aho wari umaze gukora ikiganiro cya mbere kwe tumaze gukorana wari ukiri no kwigangira ngo wari ukiri mu mashuri y'ikwiga none waje kubigenza gute kugira ngo ubashe kuba wakora ikizami wagikoze waravuye mu bitaro cyangwa se n'ikizami ntabwo wagikoze ikizami wagikoze wumva uri muzima namaze koroherwa kubera kwizera ego ari abantu bakurikiye kino kiganiro cyo ku Nkuru TV bibaza ese umwana w'umukobwa Naomi yararwaye iki ese yagiye kwa muganga bitewe n'iki hari abantu muri make bari kumva ko wari urwaye ariko batazi ese wari urwaye iki wari urwaye malaria ese nabari bakoroze dore ko mwiyimiso umuntu abonye uri gutera imbere agukurikirana naho ugiye muri make ni indwara we warwaye kugira ngo abantu bakurikire ibiganiro cyangwa no ku Nkuru TV kandi bakunda ubutumwa bwawe mu by'ukuri abashe kumenya ubuzima wari urimo mu gihe wari urwaye okay wihangane cyane muri byumva rero amwese mukuri kibigano bicano ku Nkuru TV ntabwo ariko buri wese yifuza ko wagera heza cyangwa se ntabwo ariko buri wese yumva ko wabaho neza uyu ni umwana w'umukobwa ufite imyaka ndumva ari 8 ngira ngo ni imyaka 8 hariyo ufite umwana uzi gusenga umwana uzi kuririmba ni umwana wakuriye mwiyobokamana murumva ko rero mu byukuri nubwo abikora ariko nabanzi nabo baba bamuri hafi cyane bamugendaho cyangwa se bamukurikiranye niyo mpamvu mvuga ati ku muntu umwe ntabwo ubwiwe yakwishoborera kuba yasenga niyo mpamvu rero yaje hano kuri kamera z'Inkuru TV kugira ngo namwe mubashe kuba mwamufasha gusenga kugira ngo abanzi bakomeze kugenda mu byukuri bamuha umwanya abashe kuba yatanga ubutumwa bwiwe Imana yamuhaye reka rero dutangire tumwakira aturirimbira imwe mu ndirimbo akunda turaza gukomeza n'ubundi dusomera ijambo ry'Imana ndetse araza no kugira ibyo asaba abakunzi bye cyangwa se abakunzi b'ibigano byacu no ku Nkuru TV show reka turirimbe indirimbo y'ijana 50 yego mugihe akiri gushaka iyi ndirimbo agiye kuturirimbira reka uyu mwana nawe ufite impano nawe yo kuririmba mugihe akiri gushaka iri ndirimbo reka nawe tumwakire aba turirimbiraho aba asuhuza n'abakunzi bo ku Nkuru TV ubuturirimbira sambwiye ko ufite impano se eh nta kibazo n'uburirimba rero mugihe akiri gushaka iri ndirimbo Okay urakoze cyane nizere ko wamaze kubona umurongo ugiye kutusomera cyangwa se indirimbo ugiye kuturirimbira nawe mugiye umwana yakiri kwinjiza mu mavuta nawe ngiye ngo mu byukuri wakomeza aho uturirimbira iyo ndirimbo duteganyije uyu munsi Wambonye miki Kristo ukaza mwisu kamfira Wambonye miki Kristo ukaza mwisu kamfira yasize we yasize ngoma yanu kwara manuka baramusuzugura nibamwemera harindi nshuti nkawe se yakunda bayinyuye harindi nshuti nkawe se yakunda bayinyuye baramushingije bafashe baro wose nayerwa mu Kristo
barabyihanganira bati nabambwe nabambwe fasha umwami ubwo baramuhemura bakiza umwambuzi babumba kristu ibyo arabyihanganira ngo nanjye ngeze mu ijuru ibyo arabyihanganira ngo nanjye ngeze mu ijuru yavuye mu ijuru aza muri isi abura abayambi ku musaya we amfira ku musaraba ngo nanjye ngeze mu ijuru nabwo nzarambirwa kubaririmbira iby'urukundo rwe nuko yababajwe yanyemeye nk'inshuti ye nzavuga hose izi nange yanyemeye yanyemeye nk'inshuti ye nzavuga hose izi nange okay urakoze cyane ati yanyemeye nk'inshuti ye nzavuga izina rye ahantu hose nzajya ngenda ngira ngo si kera ahubwo baratangiye kuvuga izina rye n'ibyiza yagiye gukorera ngira ngo rero mu by'ukuri abantu badukurikiye hano kuri kamera z'inkuru TV show niki wabasaba n'ube ufasha wabasaba cyangwa se urumva mu by'ukuri ni iki kintu wumva ukeneye muri we kugira ngo mu by'ukuri ukomeze gukora umurimo w'Imana nyene nk'abateramunga ibyo byonyine nanjye bamfasha ukeneye abaterankunga kugira ngo uzamure impano yawe mu by'ukuri ese uramutse ubonye nk'umuterankunga ugufasha mugani nk'uko ubivuze kuzamura impano yawe ndetse urumva ni ukubifatanya n'ishuri ndakeka ejo bundi muramufunguye n'undi usubiye ku ishuri ese wajya ubasha kuba wabimanajinga byose kwiga ndetse no kuba wakora umurimo w'Imana ntabwo byakunanira hari benshi rero bagiye bumva tuvuga ngo uri umuntu usoma ijambo ry'Imana benshi barategereje ngira ngo mu by'ukuri wafata bibiliya yawe nk'ibisanzwe nk'uko watumenyereje hano ku Nkuru TV ugatangira ubasomera ijambo ry'Imana bateguriye uyu munsi kugira ngo tuze kuba twarangiza ikiganiro hari benshi bagiye babasha kuba bafashwa n'ijambo ry'Imana uyu munsi wabateguriye ndabizi ijambo ry'Imana arifata umwanya muremure hari n'abantu benshi baritegereje ngira ngo uyu mwanya rero tuguhaye na ni karibu tugeze ijambo ry'Imana duteguriye no munsi ngira ngo mu by'ukuri uraza kugenda n'ubundi udukomereza cyangwa se nk'uko abavugabutumwa mukomeza kugenda mu by'ukuri mutubwira icyo iryo jambo riba rigamije mu by'ukuri hari benshi bakurikiye iri jambo kandi rijya ribafasha mu by'ukuri iryo jambo riba rigamije iki cyangwa se nk'umuntu uryumvishe ni iki ryamufasha Imana ikurinda gukorwa n'isoni
Yego. Abanzi baba bumva ko isahani isogomba gukorwa n'isoni. Ariko iyi Imana yarambuye ukuboko kwayo. Yego. Yego. Nirongere reka tubwire ati kubwo gukiranuka kwawe unkize untabare. Uwiteka iyo umubwiye ibibazo byawe. Yego. Ukamubwira agahinda kawe kari mu mutima wawe. Yego. Yibuka hahandi. Yibuka hahandi. Muri hahandi wari uri akibuka ko utigeze ucika ku murimo yarangiza akavuga ati uyu mwana wanjye kubwo gukiranuka kwe ngiye kumutabara. Haleluya. Amen. Uwiteka ibitangaza Imana itsinze idukorera mushiki zanjye mujye mukomeza mushikame ku masezerano y'Uwiteka Imana kuko iyo yavuze rimwe byose birashoboka kandi ndetse nta n'ikijya kimunanira. Yego. Uwiteka arakomeye. Uwiteka afite imbaraga. Uwiteka aratabara. Nta kabuza iri mu bigeragezo ukaba utatsira aragutabara. Uwiteka arakomeye kuko iyo ategetse rimwe. Rimwe gusa. Yego. Bya bindi byaguhigaga biragenda. Bikavuga ati uyu yari umuntu w'Imana reka duhuge. Rega nawe ujye ukomeza usenga Imana kuko Uwiteka iyo ategetse rimwe byose birashoboka kuko nta kijya kimunanira. Uwiteka Imana ikomeye aratabara kandi ndetse agakiza uburwayi. Uwiteka iyo ategetse abadayimoni barahunga. Uwiteka ubwo yajyaga kutubambirwa ku musaraba yaravuze ati ngo njyewe ubwanjye nditanze ku bw'abana banjye. Arangije ava mu ijuru aremera abura naho yarambika umusaya we. Abantu bakirwaho amusingiza bagasasa imyambaro yabo ariko bwarakeye baramuhinduka baravuga ati ni abambwe. Barangije bavuga ati ni mbura umwambuzi. Barangije bavuga ati ni babambe Kristo. Ese kuki Yesu yaremeye atugira ku musaraba arangije aravuga ati kanitangira ubwoko bwanjye aho kujya basicwa n'ibyareka nze mbitangira. Inama mu ijoro yarateranye iraterana irongera iraterana kugira bari babuze uwaza kwitangira abantu bose ariko Uwiteka arangije aravuga ati mu bizima bine habuzemo n'umwe ujyayo mu bamarayika mwese habuze n'umwe ujyayo reka ngenzene nico ke nzavukira mu nda y'umukene ute ariko nyagiye kwitanga abarinjiza wakumwe murabyumva rero mu by'ukuri ati mu bantu bane mushobora kuba muri bane mu muryango ariko ukaba ufite ihene hanze ukumva igisambo kirayitwaye buri wese akaburana na mugenzi we ati naba ari ugenda iya hene ikaza kurangira bayitwaye. Umwana rero ati mu by'ukuri ati mu bamarayika bane habure n'umwe ujya gutabara ubwoko bwanjye. Ni kuri iyo mpamvu rero uyu mwana mu by'ukuri tuba twamusuye murumva ko afite impano nziza kandi mu by'ukuri abantu abapasiteri cyangwa se abavugabutumwa mwamureba ko mu by'ukuri munsi yanyu haba harikiri abandi bantu mu by'ukuri kandi baba bashaka kuba bagira mu bageza ikirenge mu cyanyu kandi namwe mu ubusanzwe utubwiye ko mu by'ukuri Imana igukunda. Nk'abantu badukurikira hano ku Nkuru TV ubundi ufite imyaka ingahe? Ufite imyaka 9. Wiga mu mwaka wa kangahe w'amashuri? Wiga mu wa gatatu. Namwe kumugisha Imana iba yarabahaye yarababwiye ati mu by'ukuri reka mbohereze mu isi mwumve ibibazo by'abantu kandi mubikemure. Ukeneye gusengerwa mu musengere, ukeneye gufashwa mu mufashe. Uyu mwana yarasaba ubufasha bwo kuba mu by'ukuri yakomeza umurimo wewe w'iyobokamana. Nimba rero ufite impano yo gufasha cyangwa se yo kuba hari icyo wamufasha turaza gushyira nimero hasi ku kiganiro kugira ngo nimba umukeneye cyangwa se ukeneye kuba wamusura. Murabyumva ko yari amaze igihe anarwaye rero akeneye ubufasha bwanyu nk'abavuga butumwa cyangwa se nk'abantu mu by'ukuri mu kwigisha kusenga Imana. Uyu mwana ari umwe mu bantu mu by'ukuri basenga kandi mu by'ukuri bakumvikanisha ubutumwa bwiwe buciye mu ijambo ry'Imana. Hari urubyiruko rwishi rero ruri mu biyobyabwenge, ruri mu ngeso zigiye zitandukanye, ariko uyu mwana yayobotse inzira nziza mu by'ukuri. Baravuga ngo burya ngo isoko iva ku ngisuku igira isoko. Uyu mwana rero muzagena mubona mu biganiro bigiye bitandukanye, muzabona ababyeyi be uko muzajya mugenda mukeneye
akenera ibiganiro bye ndetse n'ubufasha muzaba mugenda mu muha murumva ko araniga kandi akeneye ubufasha bwanyu n'ababyeyi be tuzababereka kugira ngo mu by'ukuri mumenye ahantu iyi impano yo kuririmba gusenga ndetse n'umutima mwiza aho yawukuye rero mwese mwe mukurikira ibiganiro cyane ku Nkuru TV reka tugire uyu mwana yongere aturirimbire nimba n'undi murongo wa muri biriya n'undi adutegure na waraza kutugezaho ariko mu by'ukuri yongera twinjiza mu mwuka yongera turirimbe indirimbo kugira ngo dukomeze kugenda tugubwa neza abantu bakunda umurimo w'Imana kandi nimucike intege. Kuri hari beshi bakurikiye kino kigano cyo ku Nkuru TV batari bazi ko hari umwana mu byukuri uzi kuba yasenga uzi kuba yaririmba uzi kuba mu byukuri yasoma bibiliya dore ko hari beshi mu byukuri bamurusha imyaka ariko bitabashe kuba byakunda ko bajya mwiyoboka mana cyangwa se babasha kugira iyi mpano imeze gutya nange ubwange iyi mpano ntago nyigira ntago nayigeze kuba nasoma bibiliya uretse n'ibi byukuri afite ikibazo cy'amaso afite ikibazo cy'amaso rero nubwo abari gusoma bibiliya ariko n'amaso nayo ntago abayorohewe murabize imana iguha kimwe satani nayo ikaguha ikindi kabasha kukugerageza kugira ngo irebe ko mu byukuri yakugusha cyangwa se yagukura mu muronko mwiza uburimo nkuko ubona rero ari kujya reba muri bibiliya ariko nundi amaso ntago amworohe ariko uyu mwanya yaduhaye rero n'ubundi arimo arashaka umuronko muri bibiliya agiye kudusomera kugira ngo tuze gusoza kino kigano cyo ku Nkuru TV mu byukuri kuri yabashije kuba yabinjiza mu murimo w'Imana rwa rubyiruko ruri mu muhanda ababandi bavuga ko ibintu bitakunda uyu mwana yagira ngo mu byukuri abahe ikizere cy'uko mu byukuri nta na kimwe kitakunda kandi nta na kimwe kitashoboka Imana yabyizemo uruhare kandi nawe ukabasha kuba watera intambwe Imana ikakongera izindi ntambwe zisigaye tera intambwe rero uve mu byaha kugira ngo Imana ibonaho igufatira ibashe kukujyana mu nzira nziza reka rero mu byukuri mu gihe akiri gushaka uyu muronko adusomera
amwese mudukurikiye muri bihugu bita mu bihugu bigiye bitandukanye abanywa banyu mu gihugu cy'u Burundi, Tanzania ndetse na Uganda ndetse n'abari mu ntara ya gatandatu abona abadiaspora nabo ndabwira ati by'ukuri mbahaye ikaze hano kuri kamera z'inkuru TV mukomeze kugenda mudukurikira kandi mukunda bimwe mu bikorwa byacu nta kindi rero uzakora uzakora subscribe ujye muri comment urwandikiye buryo wabonye kintu kiganiro kandi ubufasha bwawe n'inkunga ni ingenzi ubufasha hari benshi bavuga ngo ubufasha kwa muhano ubuhe ariko icyo umutima ukwemeza icyo umutima ubushoboje nicyo nawe ushobora gutanga kuko ntago watanga icyo udafite ahubwo utanga mu byo Imana yaguhaye nawe ndabizi wabiciye mu nzira zigoranye waciye mu buzima butandukanye wari ku muhanda Imana igera gutya ikujabura mu bandi gutera iteka agwa mu nzu nziza urya neza ndetse yaguhaye na perime n'imodoka wabonye n'akazi ariko nawe subiza amaso inyuma ubashe kugira icyo ukoresha uwo mugisha Imana yaguhaye nta kindi rero uretse kubugenda ubona abantu bafite impano nk'izi baba bashaka kugira abandi bahindura kugira ngo nawe umushyigikire muri urugendo yatangiye rw'iyobokamana ubashe kuba nawe wamushyigikira wowe Imana ibashe kwishimira ibyo yagukoreye kandi ntwagwa ari byinshi uzatanga kuko bavuga ngo aho kugira ngo akiri gushaka ijambo ry'Imana rya kudusomera muri Bibiliya araza rero no kudusoreza adusengera kujya mu byukuri abantu bashije kuba bafashwa n'iri jambo baje baze kugenda mu byukuri bakomeza kugenda bishimira uyu mwana cyangwa se bashimishwa n'ibyo uyu mwana yabateguriye uyu munsi angira ngo rero atangira ikibazo reka dutangire kudusome muri Zaburi yego ibice bitatu haravuga ariko mana yacu iri mu ijuru yakoze ibyo yashatse wakoze ibyo yashatse byose ibishushanyo ibishushanyo biba bindi baba bandi basenga ni ifeza n'izahabu Mache ni zishamba kima. Ariko mana yacu iri mu ijuru. Ariko mana yacu iri mu ijuru. Ni wowe ureba ibibera muri iyi si. Ni wowe ureba agahinda k'abantu ni nayo itabara abantu bayo. Yego. Ngo yakoze ibyo ishatse byose. Ngo bya bibishushanyo ngo bari abandi basenga ni ifeza n'izahabu ariko twebweho dusenga Imana ati yakoze ibishushanyo bitandukanye ati bari abandi basenga ifeza ndetse ni na zahabu ati ariko twebwe dusenga ijambo ry'Imana ni ijambo ryiza cyane njye ngo wakomeza n'ubundi rero kandi babasenga ibishushanyo ko twebwe tugasenga Imana ihoraho abandi bagakoresha ibigirwamana byabo bazi ko bisumba Imana ariko twebwe Imana iraturinda Imana igakomeza ibana natwe Imana ikatuba mu ruhande rwacu aho inshuti n'imiryango zitatubera yego ariko Imana yo iratubera mu ruhande rwacu yego rero mujye abandi babo basenga ibigirwamana ariko twebwe tugasenga Imana yacu bagasengana n'amafeza n'izahabu ariko twebweho tugasenga Imana kandi Imana yacu ikavuga igasubiza kandi ati ikamanura umuriro uva mu ijuru igakora ibintu byose icyo umuntu ayisabye ntakibura yego Uwiteka arakomeye aratabara ararengera ati amen ati aho abantu batatubera aho inshuti zitaba ziri ariko Imana ibihari gatanu kuri gatanu cyase umunsi ku munsi mu byukuri ubundi wizera ko Imana ishobora byose yego impamvu ni yihe ituma wizera ko Imana ishobora byose impamvu nizera ko Imana ishobora byose yego narayibonye ko numvaga ko nakibayeho Imana irangije iranyereka yego inkoreba itangazo numvaga ko bitazaho yego ati yari ahantu nari nzi ko nzava cyangwa se aho nabonaga ko byose birangiye ati Imana yarahabaye irantabara niyo mpamvu mpora numva ko ijambo ry'Imana rihora mu kanwa kanjye mu by'ukuri tugiye gusoza kintu kiganiro hari icyo wasoza ubwira abantu badukurikiye ku Nkuru TV show Yego. Kandi ndetse n'ikindi
nimba habonetsemo n'uwanteri inkunga akazajya mfasha mu gusenga. Yego. Nta kibazo. Noneho tugire nimero ya telefone umuntu ashobora kuba yagufasha ku buryo yayireba akabasha kuba yagushakira cyangwa se yaguhamagara kugira ngo umbyukuri ubufasha bwawe cyangwa se ubutumwa yakugeneye bukugereho. Okay. Umuntu wanshaka yambona kuri zino nimero zikurikira. Yego. 0782 Yego. 448 Yego. 9 33 Angira ngo wayisubiramo neza kugira ngo adukurikiye babashe kugenda ubara uvuga umubare umwe umwe kugira ngo abantu badukurikiye baze kuba bayifata kuko gufata imibare 10 babigoranye cyane. 07 Yego. 8 Yego. 2 Yego. 48 Yego. 9 Yego. 3 Yego. 3 Yego. 3 Ni 36 zisoza. Yego. Okay, urakoze cyane rero nkuko bisanzwe udusoreza ijambo ry'Imana cyangwa se na gakora sinimba tutakugoye cyane ngira ngo mu byukuri wadusoreza kino kigano cyacu cya cyo ku Nkuru TV aho twerekeye mu karere ka Gatsibo gusura wa mwana n'undi mukunda muri beshi kandi mukomeza kugira mutubwira ko abashimisha cyane anabafasha mu gusenga. Reka dusenge. Yego. Tekaka bigakomera Uwiteka muri uyu mwanya turagushimye kandi ndetse turaguhimbaje ubwo dushoje kino kiganiro katurinda kandi ndetse ukadukomeza Uwiteka Nyiringabimana wakoze kuba waturinze Nyiringabimana kuba narinze abahurikiranye Uwiteka Nyiringabimana nkoretse abarwayi ndabubakize Nyiringabimana data twese mu ijuru ga Nyiringabimana ukomeze undenge kandi ndetse ukomeze urenze n'abahurikiye Uwiteka Nyiringabimana ndakwinginze muri uyu mwanya ukomeze yamanukire na mwuka wawe wera icyamagayitse n'imyuka y'abadema mu izina rya Yesu Kristo ahubwo abe imbaraga ze ndetse n'umwuka wera Nyiringabimana ngaho kuri Imana ukomeze ubane natwe kandi ndetse uturengere mu izina rya Yesu Kristo amen. Satani yashatse kutwegera imbaraga z'Imana zirahagoboka nimuhumura bera tuzataha gera imbaraga z'Imana zirahagoboka nimuhumura bera tuzataha Satani yashatse kutwegera imbaraga z'Imana zirahagoboka nimuhumura bera tuzataha nimuhumura bera tuzataha abari mu bigeragezo nimuhumura bera tuzataha Satani yashatse kutwegera imbaraga z'Imana zirahagoboka nimuhumura bera tuzataha nimuhumura bera tuzataha ati nimuhumure ati abera tuzataha abantu bakoreye Imana ngo ntago bajye bikorera amaboko ibahora iruhande kandi ikabakomeza ikakomeza mu byukuri kugenda bahindurira amateka n'amazina yabo nimba bakwitaga izina ribi ikabasha kuba yarihindura ukirwe izina ryiza nyango ari beshi mwagiye mwumva bitwa amazina yarateye isoni ariko ubu ngubu ntibakiyirwa ahubwo asigaye bitwa ba boss yasigaye bitwa abakozi b'Imana ukarenzaho n'irindi umuvuga butumwa urumva rero Imana ko iguhindurira izina wari ufite imaze ikaguhera indi zina rikwiye ibikorwa byiza uba warakoze murakoze rero mwese mwe mukurikira ibiganiro bicano ku Nkuru TV amazina yange mureya azi n'umundi ni yayandi nirwa mbarushimba 2025 cyangwa se unyite cyamatare nyigitero gitera umwe n'ushumwe n'umukakanza rumwe akishima hano ni ku Nkuru TV ni cyakigano n'undi cy'umwe hariko kiri ko arabiki mu byuruko rufite impano uyu munsi kwafashe umwanya utari muto n'urugendo rurerure kwicya mu karere ka Gatsibo twagiye n'umundi kubasurira wa mwana mukunda cyase kumusura kugira ngo akomeze kugenda abafasha mu nyigisho ziwe cyangwa se mu nyigisho zo gusenga ndetse no kuririmba ubutaha rero njya mu byo kuri nimero ya telefone mwayumvishe muraza kujya mwibana no kukiganiro nimba hari icyo Imana yagufashije ushaka kumufasha nimba nawe ufite impano abantu bafite impano zigiye zitandukanye nawe impano yawe yikoreshe kugira ngo Imana izaguhe ijuru cyangwa se izaguhe ubwami bwiza murakoze cyane kubaze kubana narwe.